Se. Serve, uzi kujya gusakuza ufite amafaranga nkaho uri kurinda umuceri. Naje, boss. Ubu se urabona twaje kwifotoza hano? Kiravuba nyine niyo. Ese ubundi ko Genda. uhagarara hejuru y'umugore wanjye ni ukubera iki? Nze mbazane. Va hejuru y'umugore wanjye se. Njye nta kintu nakwima kuko ndagukunda. Ahubwo mba numva ngiye kiriya kigore cyawe wanakirukana. Umva ngo uhagurukire, ahubwo ndeba neza. Ibi ni byo byanjye. Wambonye? Ngo turongera tuvugane mu kanya. Ese waretse nkabanza nkakira abakiriya bawe? Ariko iki ni igikira. Uruzuye. Kanze turavugana mu Ariko kanya. ubundi aka ni akahe? Agasa. Agake. Umuntu aba yaje ahangaha ashaka kwivura stress, yavuye mu rugo ahunze stress. Mva hejuru se. Muryohewe. Nzaguha buri kimwe cyose, nta kintu uzamburana. Uvuze ngo iki, muko? Harya muko, ufite imyaka ingahe? Imyaka se njye ndi umuhinzi? Ufite imyaka 20. Ese ibyo birakureba? Ibere ryawe rifite imyaka 70, igitsina cyawe gifite imyaka 60. Ariko uyu ni Ubwenge bwawe bufite imyaka 5. Hanze ukicaza igisaza ahangaha gifite umugore n'abana ngo uzagiha buri kimwe. Nafata uru rucupa ngiye nkarukwasa Oya, no she, kwa serivisi. reka Sibyo? Umuzima atakugwaho, ibi ndabyikemurira. Waryikubise se muri ako kabi kawe. Uranzi igihe. Ya boss, aze mu bana batari abawe. Ibyo se birakureba? Ariko ubu nyina. Ntabwo ufite etajeri hakurya yubatswe na miliyoni angahe? None iyi ndayi ikubwira ngo izaguha buri kizaguha ibere wonke ko ariryo mungana kazamuhica. Ubwo ubona baba bafite ama etaje, amamodoka, ibintu byose baba bafite, hari ibyo natwe dufite twabaha, chéri. Uzamuha iki se? Nzamuha ponani. Nicyo utumva? Unasikia, petit? Katika jina Yesu, mwabigabo mubyinira. Tumuka mvi iruhande niba udashaka kunkorera. Genda. Nkaguha nyoko nkagukura amenyo. Chéri, twagiye kumwubika. Uretse nze nkwereke. Hagarara se, chéri, tumubabarire. Wamugira ute? Urambabariye? Gende, twakubabariye. Yewe, murakoze. Do. Nkundebe. Imodoka irahari, ndagucyura. Sure, owa mama bamukunda. Ahubwo se. Urimo neza se? Tukanyonge. Ah. Ngo ngwino twereke sha ozambe shifula. I don't want peace. I want problems always. Oza, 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 akwe kugafiringa ozambe. Niko aha niho mu ntara wambwiye wa. Ariko se ubujute iduka urisigende Aha kandi. niho kwa nyoko. Se wamugene, uyu ni nyoko, uyu ni nyoko. Uyu ni umukozi mushya ndi kwigisha akazi. Umukozi mushya, umukozi mushya ukwigisha gusunda. Sunda wowe uvuye. Wa mugabo, tubwizanye ukuri, wamburanye iki gituma koko uza kunsuzuguza indaya z'umukara? Nawe wakabyibaje nyine. Ibyo yakubuze nibyo yaje kunshakaho. Iyo umufana yabuze ibyishimo mu ikipe, ajya gushaka mu yindi kipe. Umva, washinze iyi ndaya we, umenye neza yuko uru rugo uri gusenya. Wowe uyu mugabo wanjye tubyaranye abana babiri, ukumva neza? Umva mugore nkwiyama, ahubwo ahantu uri kundatira ngo nyababyeyi, uri kurata havuyemo abo bana, nanjye ndahafite, chéri. Kunyumva wa mugore we? Somura ni wanyereye, urabyara. Eh, sawa nyine. Sundi wamukuyeho uyu muntu. Ubu murimo murarwanira jyewe pe. Wajya ugatuza ukaguma mu byawe, undi nawe agatuza. Najye konsa abana, najye konsa abana. Gira vuba vuba ujye konsa bari abana. Ya!